Tugende. Twijyanire. Tugende. Kuko se nawe ijoro. Kujyayo. Ah, nijoro nasinziye nabi. Kanze njye kuguturisha muhesha ibitotsi rero. Ngaho rero data. Wa mwana, iri koti rya so warifashe ute? Warijyanye hehe? Nta n'isoni ugira? Ngaho ndebera, ubu ntabwo ureba ukuntu warigize? Reba ukuntu warigize, reba ibintu washyize. Njyewe uyu mwana aranze arananiye, urana. Ariko Mana yanjye, ariko Mana, sinzi ikintu nzakora pe, ariko nzagira nte? Iryo koti warikuye he? Njye nabonye papa yarimanitse, ndavuga ati nanjye reka ndyambare. Yumvira yewe, ubwenge buke! Ubu ikoti uritesheje inuze ipantaro yaryo ngo uraryambaye. Reba ukuntu warigize. Ibi ni iki? Ibi ni ibiki washyize? Akomere nawe ujya unsetsa. None se uko bizaba undi mupira mwangu? Ubu nta myenda nakuguriye ukayanga ngo ntabwo ari iy'abasirimu? Ibipira bya radiyo ukangurira ngo nzabikuriramo gukura, narakuze sinziyongera. Umva, uranze urananiye wa mwana. Ukwiye kwitekerezaho, ugashyira ubwenge ku gihe, ugasubira kwiga, bikazakugirira umumaro. Ese urumva murambiwe mu rugo? Ntabwo ndambiye, jya wumva ibyo mvuga. Ntabwo murumuna wawe yize ejo bundi akaba yarakurikiranye iby'ishuri, ukaba ureba urwego agezemo. Hari igihe abana dupfana ijambo. Ubu nkutezemo uwuhe musaruro? Icya mbere, navutse mu kirabakene. Murumuna wanjye yavutse ubuzima bwanyu bumaze guhinduka. Mwanyishyuriye ishuri. Warisubiyemo tukakwishyurira. Akareka njya kwigana n'ababebe, njyewe ntabwo najya. Kwiga ntabwo bijya birangira. Ahubwo mugire mu nkatire. Tugukatire iki? Ikibanza nanjye ndebe ko nshaka ubuzima. Ego wa kibanza, ugiye urananyumije ngo bagukatire ikibanza. Umva, mujye mwihigira mwishakire, natwe twarishakiye. Njye ninde wankatiye ku buryo Ubwo rero ushaka ubuzima gukatira? ni ubu nyine. Ubwo ma murananinza, ndasanga ibyo nari ngiyemo birangiye. Ni ibiki ugiyemo bitanga iki, bitanga uwuhe musaruro? Ifarashi y'umweru se ubu sindasanga yamaze gutambuka? Ifarashi ni igiki se kandi? Jyewe urananyumije. Iyo farashi urimo mbwira ni farashi nyabaki? Ifarashi irya amafaranga. Nese wumva ko kagashera nkuzanira mba nagakunze? Agashera agashera nyabaki? Aho da ubikura mu ifarashi se? Ni ibiki? Wowe kariya gashera, ngiye gushaka amafaranga mfite desa, ngiye gushaka ko zivamo 1000 nze gutema agashera. Hari ikibazo? Ariko aka gakote nkajya. Ego, genda, ariko ukwiye kwitekerezaho. Sawa. Ukareka ubugoryi. Hanze ndagutama nkakuwa nerisu. Ubundi ubu ngiye iriya farashi ntiyanjye hanze n'icumi ya mwakuwa mukecuru. Mukecuru baramagira hanze nitemo, ndabe ko ibintu bigenda gusa. Ariko ubu gahunda zirahindutse, gahunda y'umugoroba igiye kujya muri iki gitondo. Ngiye guhita njya kuri Instagram ku ikosora ryanjye, nshake cyane ejo nzigamo. Karyoshye gute? Okay. Iki cyana cyo ni sawa. Ndabona na DM yakifunguka, kanze itemo. Mbega icyana! Baba we, dore buri dore umusaje kose, uyu muntu ari kumwe we ni. Iki cyana ni sawa. Mama mbaya mbaya, we kuba duhuje. No, umuntu wa mbere ngomba guhita ntekereza ni petit frère, afite inzu, afite ibyango, inzu namubwiye ndi kubaka nayo ndayishaka. Sawa, kajye kuri ya petit frère, iri ni ryo jambo. Semwa guca ibiti n'amabuye ukurikiwe n'iki? Hari imbwa ikwirukanka? Ntabwo uri no kwitama, ariko iby'imbwa imbwa se hari imbwa itinyuka ngenzi yayo. Finale wabyemeye ko ari imbwa se ntabwo? Asha ndabyemeye, iyo kiba kwa nyoko uba uri imbwa. Sha ndi imbwa ya nyayo, wubu mfite ukuntu zitinya nazo zikagira uko zintinya. Bagarafurere b'iki gihe we. Hasi mwana wowe ko wagize Imana ukavuka mu rugo karafashwe mwana wowe. Ko se we n'iki batakoze? Ngo byanze nyine bari kugurisha inka bakohereza iya kabiri ku ishuri. Oya se kandi winyurira, kuba nemeye ko ndi imbwa ntabwo biguha uburenganzira bwo kunyita n'inka. Uracahanyoka atinda kurambiwe petit frère ati tutagiye ku kazi abana ati tonto badutaye batamase. Nuko yatangiye kukwibutsa ko wakuze. Aracahanga usigaye uvugana so sha. Sigaye avuga nka so. Ubwo yakwirukanye yakurambiwe. Ababyeyi niko babaye, ahubwo wenda ibyo ngibyo tubireke na blague. Ahubwo se umva mana, gahunda iracyakomeza. Nagiye kuri Instagram muri iki gitondo ukiga icyana gifite buri, noneho ndakijugarika kibuze utunamba twa WhatsApp. Ya gahunda yo kuntiza akageti iracyakomeje kandi none Iryo jambo risubiza aho rivuye ntaranaryumva neza. Ntibishoboka. Wowe ntacyo mwijeje pe, ntacyo nkumariye. Nagize utya nkibaga kote iyo mbonye igenda baruka. Ibyo bintu ntabwo nakongera kubikora. Umbabarire. Turavukana uri umuvandimwe, sinshaka kukwiyicira rwose. Amaraso yawe ntazambazweho. Ase ko nzi byakunaniye petit frère, mani kuba warantanze kugafata riga ntabwo bivuze yuko Washatse icyo wabuze sha. Umuntu ko ashaka icyo yabuze. Wabuze umukobwa. Iyo ubuze amafaranga ushaka ishaka. Shaka amafaranga, ibyo abakobwa ntibabuze. Njye nabibuze byombi rero ngomba guhera ku bakobwa, ahubwo se nyuma. Hanyuma amaherezo akazaba ayahe? Amaherezo se none se kurya ibyana birarangira, ahubwo namuhaye gahunda. Uraje upfe nabi dore ejo bundi uraba washaje. Niba abakobwa aribo wabuze bakurikire nyine bari gushaka. Iyi telefone igura angahe? Si 20? Ntituguraho mega z'1000 ku kwezi, si 20? Iyo naguhaye niyo wayigurishije. Ahubwo mbwira cyane cyane mu nimero ya WhatsApp duhana gahunda y'ejo. Cyari kiza. Nshobora kubyemera ariko kuri condition. Aha. Ako kantu niko nari ntegereje buriya. Ibintu byo kunyangiriza inzu. Oya, noneho uyu munsi ndayikora. Ndakwiyamye umbabarire tutazashwana uri umuvandimwe. Nubwo impamvu mba nyiguhaye ni uko uri umuvandimwe. Si ibyo se. Ase Inzira inzira wabivuyeho. Inzira y'impaye se. Amasaha angahe? Ese kazaza ikigoroba ejo. Kazaza ikigoroba. Wenda tuzagerageza ku buryo utazava ku kazi tugira ariko kazaza ikigoroba. Inzu ndayiguhaye saa moya z'umugoroba. Sinzagusanga. Agafunguzo nubwo aho wagasize ubwa mbere niho uzongera kugasiga. Ariko Bayibashimiye. tuzapfa ubusa. Bayibashimiye papa. Kandi wisubireho ibyo bintu ushaka utangire wige kubivaho mwana. Nta mumbara. Gutya mwana gahunda ni gahunda. Abakobwa nibo bakabasiga. Agafone nzakabona. Iyi ntabwo nayiguhaye. Urayimpa. Cyangwa akamwereka. Iyo ngiyo nayo igumane ugaka nzakaguteza nzareba icyo nkoresheje ntacyo. Sawa uzagasiga nzakabona. Ubwa mbere n'ubwa nyuma ujye ushaka umuhanda ujya kubikora utazamvumira inzu. Sawa mwana. Uzayitera umwaka. Ahubwo mvuye mu rugo na mukecuru burya twari tumaze gusera abakiriya. Reka ariko wabaye. Mukecuru tumaze guserera. Arimo arambwira ngo agashara amafaranga mu kujyanya. Gira iwanyu mwana. Sawa turi kumwe. Umva mwana, si ubonye wa muhungu utuye hano? Yego Yesu, uzi ko cyongeye kujya gutira inzu murumuna wacu? Yego Yesu, abakobwa twaragowe ni ukuri. Guteretwa n'umuhungu umeze kuriya ni uku ni ukubura icyo ukora. Urasa uko kureba barakureba. Abandi basanga nawe uri kubavugira ikindi. Wowe hari uwo duhetse se? Wirirwa muri phone, ntabwo nzi ibyawe, ntiwakora iki, ntiwakora iki. Wasanga nawe ari uko uba uri gusekana. Nakibonye. Cyakora ngo hari umukobwa ugiye kuza kumusura. Reka dutegereze turebe iby'uwo mukobwa, dufite amatsiko. Ariko wanyereka uwo mukobwa no kuri pe. Humura uramubona. Kuko umuntu utazi no kwigurira inkweto ntabwo. Nyumvira wavuze na boxer aragondeka ku mugani. Asogwe ntazajya yigira umukobwa, ntazajya amunukiye. Yuzuye igishoko. Koze ko atazi no koga, gihora mu bigofero kitazi kumesa. Mu bishokoro. Wagira ntabwo kiza amazi n'isabune biba. Cyakoza abakobwa baragorwa pe. Umva, twaragowe, sibyo no kugorwa twagushije. Watuma ndara hano byange bikomeye make, ndategereza uwo mukobwa, nzajya mpora nicaye hano kugira ngo umukobwa mubone. Utazi no kwigurira. Oya, segereza uramubona, kandi umubwiye ko avuye gutira imyenda n'ibiti byose. Ibikote bibi gusa. Reka niba hari ahantu ugiye kugera, witegereza uraza kumubona. Ugiye ufite amatsiko yo kureba umuntu Kantegereze. uteretswa n'uriya muhungu urutwa n'imbwa imoga. Ahubwo se Wivu urahageze nawe ntujya utinzamo, ubundi ni wowe wawe kugira ngo muri Kigali hari uwaguhiga umukobwa mwiza. Ako cyo ukoza gusa, nshaka yuko uyu munsi uba special, bayita special day. Gusa ukumbuye ntakuzi. Okay, uwo mumotari noneho mwishyure yigendere, nta kibazo. Njye ndaje, ni hafi aha ngaha. Sibyo? Sawa, love you, ndaje. Mamacita. Ye baba we. Mana. Wari umeze fresh. Ah. Urisanga. Wahageze. Dore inaha. Wabonye? Ntabwo ariko bizakunda. Ni icyawe, icya bébé n'abashyitsi b'iwanyu. N'ikimanga. Ah, ndari tugiye kwinjiramo. Hano ni imbere. Hey! Aha. Ese uriya niba muhungu mbonye cyangwa? So wowe wazajya ugira ubwenge. Ubwo se ntabwo urabona murumuna we yambaye iriya myenda? Cyakoze yaba yambaye neza noneho. Wagira ngo ni agakiri we. Ntabwo wamenye ko ari wa muhungu w'ibishokoro. Kugira ngo ake wagira bamukubye ikibazo gusa nyine gusa. Gusa n'iki? Azajya basaba umukobwa mwiza, ko nyine wa mukobwa nawe ariyoroshye. Iki? Katazi aho agiye akuruwe na buriya bwenda yari yambaye. Reka iyo umuntu akeye aba asa neza, bébé. Tambuka, tambuka, gikobwa, tambuka, mamacita. Uva mu nzu Kari, nziza. icara. Merci. Ariko ubwami ni ubwawe. Hano ni heza. Ubwami ni ubwawe. Bose ni ubwawe. Wari umeze ute se? Umeze neza. Uzi ko numva tumaranye umwaka se? Yego. Cyane. Kandi twumva atari ubwa mbere duhuye. Oh my God. Uzi ko numva umutima wanjye wagira ngo wimutse urawutwara wawindi. Si ugutera cyane. Ko numva wowe ufite ibintu. Uzi ko harimo n'uwanjye. Byari ibyumba byinshi. Icyanjye kirimo. Oya, byose ni ibyawe. Nta wundi muntu ugomba kujyamo. Ahubwo se ndakwakiriza iki? Kantu gakonje nyine. Gakuzume gafwa gakonje. Ndabizi Abanyakigali se ndabayobewe. Reka nkurebe. Ego. Mukire. Numva kadakonje cyane. Barihangana bakamukoka. Ibi ni urwagwa. Oya njyewe ninywera utuji, aka ni akaji. Sikanya ngo ni urwagwa. Umunsi ndaguha keya. Na bimwe kumwe ntazi gusa ugiye kureba. Ngiye kubyiga byose. Twatangiye. Ibanza aho. Ewe yewe yewe. Bafata bushya sha. Ako wagira ngo wakoze muri hoteli. Buriya iriya Marriott niyo mu gisekuruza. Mfite inyota wagira ngo babimenye. Hari iwanjye muri firigo se shaka ko kiba yuzuye. Firigo iba mu cyumba. Uriyongera. Iba mu cyumba. Wakoze? Njya murebera akantu wihanagure sha. Ibyo bintu ntibyavamo. Urakoze. Shawe uri romantike mana yanjye. Burya se? Ko numvise ngo nta shuri ribyigisha se. Wowe biri naturel. Biri familial. Ako tukanywera. Kanywere sha. Ongera ushyireho tuhite tunakanywera. Cheers. Kuko kunoza urumva kameze ute? Kameze neza. Kameze guku. Kameze. Aka ngaka kamaze njobuze nagashyize muri firigo mu gitondo ariko umuriro wigeze kugendaho niyo mpamvu kadakora cyane. Ako karakonje kameze neza. Noneho nkumbuye maze. Wagira ngo warandemewe wa cyane. Nkumbuye ubona nari nasinziriye tukugana. Mu gitondo umumotari uri buzinduke niwe tujyana. Ese baby, kuki utegereje umushoferi wawe ujya ubwira ngo aze kumfata? Ibyo umushoferi nabyo nabitekerezaho ariko ndavuga ati sekuru w'i Kigali ntabwo wabura uko wagera ariko iri mu igaraje. Hariho abonye hariya ruguru. Ariko nawe nabonye. Mbese ko ibyanjye ari byo byawe urumva nakwemeza. Ariko ubutazi sikuru ko kugira. Akantu nagakunze cyane. Si keza. Nakugurira akandi. Karuta. Akandi kadasa gutya. Akaba kaguze. Ni gift umushuti wanjye wampaye ariko w'umukobwa. Aha ni uko ugeze ngo nafuha ariko n'ubundi ndabizi ariko nta tubisimbuke. None se ubundi wari umeze ute? Meze neza nuko mfite inyota nyine ntabwo irashira. Yariho kubera mbibamo ibintu by'amasukari wapi. Niyo mpamvu ubona ntabishaka cyane. Ukamenya wari ufite inyota. Usiko natabizi. Dahi. Ibigoma naguriye. Ka kantu ntabwo nakajyanye urihangana dukoresha. Yego. Merci. Ariko hano abantu barashyushye. Njye twumva hashyushye. Ese iminsi mike nzashyira ariko ikibazo se nzakora iyi nzu kandi iriya ni kuyikora. Nzakora iriya ubutaha nugaruka uzasanga hari harimo akavangati. Maze ni nziza. Ni nziza. Oya nza igiciro uhagaze ntabwo waba mu nzu ngiyi. Tuzaba muri iriya nimara kuzuza. Ni nziza. Ariko ndashyushye, wowe ntabwo ushyushye. Asubiye inzobe ni iyawe. Oya ni iyawe. Imana izi kurema. Kuko se harashyushye hano. Ese mu cyumba cyanjye rero buriya hajya hakonja. Yego. Ariko se sho, mu cyumba cyawe harashyushye cyangwa harakonje? Never mind. Ubaye iki? Harakonje, harimo ice. Tugende. Twijyane. Tugende. Kuko se nawe urabishaka. Kujyayo? Nijoro nasinziye nabi. Kanzi njye kuguturisha muhesha ibitotsi rero. Ego. Urasinzira nk'akana. Okay, ntabwo twaje. Merci. Kugira ngo se nubwo hagenda abana benshi wasiga inzu utayifunze. Hafi wasanga bakwibye. Usanzwe bakwibye. Bikaba nabi. Keyasha sinitwaye neza. Asekera kumwe. Shyiramo akaboko. Sigaye keya. Siko rero ibyo waminujemo. Oh yes. Guteka bebe. Oh yes. Ukuri kw'Imana uzi guteka bebe. Ni nawe uzi kubirya. Ko nzagukunda. Ariko njyewe natangiye kubikunda. Ni ukuri. Siko nubwo twagiye twasubirayo. Ariko ibitotsi byashize. Iyi bimeze neza. Sura ukunze kureba. Noneho reka tugende mugeze ku muhanda ufate agakabu wigendere, sibyo? Yego. Senza njyanye inzungusha yewe, ariko ntacyo nanjye nakurikiye icyo nabuze, ariko n'ubundi kiriya nacyo narakibuze pe, kiri mu byo nabuze. Ni ugufatirana pe. Si iki gitangira. Njye ndagusubiza ngo duhite tugenda. Ntibagiye ko akantu tugiye yambwiye. Aga.